Mu mpera z'umwaka wa 2022 nibwo Mutambuka Derrick wamenyekanye cyane nka DJ Dizzo w'imyaka 26 yabwiwe ko asigaje igihe gito ngo yitabe Imana. Yabwiwe n'abaganga ubwo yari ari mu gihugu cy'Ubwongereza kubera uburwayi yari afite bwa kanseri. Yasabye Abanyarwanda ko bamukusanyiriza amafaranga akazaza byibura akitaba Imana ari mu rwamubyaye. Abanyarwanda barayakusanyije barayamuhereza arategaza mu Rwanda. Uyu musore ubwo yahageraga iminsi ye bari bamuhaye yararangiye, ariko ntiyitaba Imana nk'uko abaganga bari babimubwiye. Uyu musore Abanyarwanda benshi babigarutseho bavuga ko yaba ari imitwe yatetse, ariko mu by'ukuri koko ngo yari arwaye kanseri. Iki gihe abantu benshi bamugiriye inama bati ese koko nimba abaganga baragwaye iyo minsi wenda byashoboka ko ishobora kurenga, ariko n'ubundi igihe cyawe ntikizatinde. Ati se wazagize gutya ukishakira n'umwana wenda ukazasiga bagukomotseho. Uyu musore yahise atangaza ko ari mu myiteguro yo kwibaruka umwana w'umuhungu mu gihe cya vuba, nubwo atatangaje uwo bagiye kubyarana. Uyu musore amakuru yaje kumenyekana mu Gushyingo 2023. Uyu musore yaje kwibaruka umwana w'umuhungu wanahawe izina rye Mutambuka. Amakuru akavuga ko yamubyaranye na Nyiramutima Epifani w'imyaka 24. Icyakora bitewe n'uko bwa nyuma yaherukaga guhura n'uyu mubyeyi byari muri Mutarama 2023, byatumye uyu musore atangira gushidikanya ku kuri k'uyu mukobwa wari urengeje amezi 2 kuyo yateganyaga kazabyariraho. Impungenge zatangiye kuba nyinshi kuri DJ Dizzo n'abantu be ba hafi, birangira bafashe icyemezo cyo gukoresha ibizamini by'abahanga bizwi nka DNA ngo harebwe ko niba uyu mwana ari uwe koko. Nuko DJ Dizzo yaje gufatisha ibizamini, maze mu bizamini 4 byose byafashwe ku ya 7 Gicurasi 2024 bikaza gusohoka ku wa 16 Gicurasi 2024, habura na kimwe kigaragaza ko yaba ari se w'uyu mwana. Ese koko uyu mukobwa nawe yenda yaba yaramutetse imitwe avuga ati nzasigare mfashwa n'abantu naba yaritabye Imana? Maybe n'abantu benshi bari kwibaza, ariko ni n'agahinda gakomeye kumva umusore nk'uyu uzi ko isaha n'isaha ashobora kwitaba Imana, umuntu amubwira ko babyaranye yagira gutya agiye gukoresha ibizamini agasanga nta na kimwe cyerekana ko yaba hari naho bahuriye n'uyu mwana we. Ndagushimiye, iyi ni 7K TV.